Care Records. 3Ple M, 3Ple Mignone. It's been a long time coming. Ninga marira nibisubizwe nyuma umwaka unamahirwe nabyo nibigishwe inama kuremo umutima wundi usabi basarurema kuki tuvuka turira tugakura nakishima wabaho neza nabi nibibusa iminsi kwishuma uwifata mu mateka yanjye cyane muri tazima intangiriro yo kucuza intege nke mu buzima isengesha umuntu nsenga nkiri nkomanga ku mutima nibaza iherezo ry'umutima wanjye usuye insika nibaza aho Yesu yari ari inshuti zihemuka nibaza igiti cyatemwe se cyo cyiza Shibuka bos was tanja janja riko dafos kuna mateka asura midi sura triple fenda sina vireka sina vireka nashaka kwihorera kudawa yeho nawe nakwihorera kuhora ni yo ntego yanje mfite ishyari nirwana n'ishyaka ndori novu y'amateka bigatuma buri munsi nibuka Funu, rukundo bararukina itegeko ry'Imana sinzi impamvu rigorana ahabaga kuba n'ubu bahita guhararana umubyeyi abyara umwana akamurera nk'umuhana ingo zubatswe ubu zibayeho zicungana rubyiruko mu kibuga tweho turavunana nge muntu nanyurwa sinzi impamvu twangana wajya neza cyangwa nabi byose birangana yaba amaraso cyangwa amazi byose biragendana abo twayahuje nibo bayakarabye nka Joyce abanyihishemo nicuza impamvu naje kwisi asura mindi sura triple venja nawe nsira hasi ndashaka kwihorera kubyabayeho nawe nakwihorera guhora niyo ntego yanjye mfite ishyari nirwana n'ishyaka ndori novu y'amateka bigatuma buri munsi nibuka